Akazi ko kwirwa mu rugo kurya guteka kurya kuryama ibyo bintu bimaze kugera ngaha gaho buri kimwe cyose hano ni njyewe ibishingwe ngo ni nishyure isuku ngo ni nishyure isabone ngo ni ingure korogate ni ingure sinzi ngo imisatsi ngo ni njye gusukisha sinzi ngo ukeneye amavuta ngo ni ingure ibyo bimaze kundambira ndishyura inzu ukaryama hagura ibiryo ukarya icyo kunywa ugahorobye none reba ukuntu umaze kungana indayo wagira ngo ni umugore utwite abana babiri Sheri umbabarire njye ntabwo nari ngamije guteza stress ariko nawe ngiye nawe Ibuka kera tugitangira gukundana wasanze nkora akazi ku seriveri kampemba neza nkabasha kwiyambika ndetse no gufasha umuryango uraza usaba kukareka kuko wangiriraga impungenge z'abasinzi kugira ngo batazanta mu bishuko nubwo bitari gupfa koroha ubyibuke ukimara kuwankura nta n'ahandi wanjyanye usibye kwita undongora nkaba umugore wawe tukimara kubana wahise untera inda iteka wampatiraga kurya cyane kandi neza kugira ngo nzabyara umwana umeze neza unasa neza none usigaye unyurira buri munsi ngo nsigaye ndutwa n'inda urimo kumbwira ngo ubu ntacyo maze muri uru rugo ariko wibuke ko ntaraza muri iyi nzu yari inzu yo kubamo none ubisigaye ari urugo ubwo nari ntangiye kukubwira ko ushinzwe umutekano yaje kutwishyuza wahise urakara ntarangije kukubwira uko byagenze yansobanurira ingaruka zo gutinda kwishyura isuku n'umutekano maze nibuka ko ubwo wampaga amafaranga yo gutegura isabukuru y'umwana wacu w'imfura hari amafaranga nazigamye nkayasiga niyo nahise nishyura Ndabashuruje cyane Think Again Family nizere ko mwakunze ubutumwa bukubiye muri iyi video muri ubu buzima by'umwihariko mu mubano n'abo dufitanye isano abo twashakanye ndetse n'inshuti kenshi tujya tujijisha ngo turabishimiye nyamara mu mitima dufite igisa n'urwikekwe ahanini urwo rwikekwe ruba rushingiye ku nshingano tubagiraho hari wenda kubwo kubura amahitamo y'icyo twakora hagati yo kubareka ndetse no gukomeza kubitaho Yego ni koko ni byiza kugira ugufasha mu nshingano runaka ariko kandi ni ingenzi kwibuka gutekereza ku mpamvu ituma atarimo kuzigufasha Ni byiza ko mu bo tubana iteka twita ku kureba umumaro badufitiye uko bashoboye kurusha kureba icyo tubamarira kuko bidutera kwikuza ndetse no kubumva nk'umutwaro mu buzima bwacu
Murabizi mwese ko ubuzima ari hasi hejuru, uyu munsi ni wowe wendejo ni nje. Niba waragize amahirwe umucyo uguhora imbere mu nzira yawe, ni byiza ko wabera urumuri abakiri mu mwijima, aho kubabera isoko y'ubwigunge ndetse no kumva ko ari umutwaro kuko bibatera kwitakariza icyizere. Niba wumva ubutumwa nk'ubu bukuguye neza, wibuke gukanda handitse subscribe ndetse no gusangiza abandi iyi video, kuko kuyibasangiza atari ukubaha video gusa, ahubwo ari no guhindura uburyo bw'imibereho. Nitwiringiyimana Patience, think again.